Ngo OK, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyairo Official. Nkuko muri kubireba aho ngaho, ya ndirimbo benshi bagiye bavugaho amagambo, benshi bagiye bavugaho ibitari byiza, ya ndirimbo irasohotse. Yari yarasohotse, gusa nyine video yayo twari twarayibuze. Video yayo ngiye ya mbere nyirebeye kuri channel ya Desdora hashize isaha isohotse. Muranyihanganira natinze, nyibonye hashize isaha isohotse. Imaze kugira views zisaga 6800. Urumva ko ari indirimbo yakirwe na benshi, ifite abakunzi benshi cyane. Iyi ndirimbo rero, nimba utarayireba, nyarukira kuri channel ya DS Dollar uyirebe, wasanga General Benda nawe yayishyizeho. Abantu benshi rero bari kwibaza ati: "Se biriya byari prank?" General Benda na ba DS Dollar, iriya yari prank badukoreye ngo Repete ntizasohoka, none ikaba isohotse. Nabyo ndaje mbicukumbure mbibazanire. Wowe icyo nagira nkubwire, banza uje kuri iyo video, kuri iyo YouTube channel ya DS Dollar, ubanze uyirebe. Nimba utabashije kuyireba kandi nabwo, cyangwa ushaka kuyireba byihuse, reka mbanze nyikwerekere kuri iyo YouTube channel ya Nyairo Official. Murabizi ko mbakunda cyane, ni wa muhungu wanyu Iradukunda Jiva. Ibuka kugenda ukora subscribe. Ciao ciao, banza urebe iyo video bayita Repete, ni indirindirimbo yavugishije benshi cyane. Ciao ciao, reka gukora subscribe.